nitwa Norbert Regero abenshi banzi nka digidigi iteka nezezwa no kubona abantu bashimishwa no kureba ibyo nakinye ariko ibanga ni rimwe iryo banga ntarindi ni zacu.tv.com ese waruzi ko ushobora kureba filime nziza kandi z'intoranwa nta mafaranga utanze nta kindi usabwa ni ukwiyandikisha kuri www.zacu.tv.com cyangwa ukadownloadinga application ya Zacu TV muri telefone yawe. Downloading application zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filme nziza na katuni zibereye abantu. Zacu TV. Amakuru amakuru. Okay. Mitsi. Uyu ni umukozi wo kuri chantier ariko nifuje ko azajya zakagufasha mu bintu bimwe na bimwe. Elena. Njewe ingeso zawe ndazirambiwe. Elena, ndakubwiye ngo hagarara. Te wambaye inza nkigendera. Urajya he? Aho nshaka. Wagatari si neza. Mungu katani, uli mwarangu kwa reza fresh. Tashara kutu mezi za tuna kwa kutu mwina kwa. Ani njiri kwa naka kusoko, mara kwa hindi kwa hindi. Sawa ya nana kwa hindi. Ichindi katani, muna kumangari ya kuliportai. Hakaru kuitu jena kufungu ya mufungu, soko janya kufungu ya mufungu ya katarani. Kwa kubanzu kama kazuariwe, nichi mwaji enzo. Siko wimeze? Kwa kwa reza ano ni mwari kwa reza hindi. I'm going to go to the house. Kijyanye no guhaha soko mitse wagereka manza ganya koko basi kuyobagave nanjye byo mumereza wa macyanirire akusirwo narindirira hagata ubundi uruzura cyangwa ari nka kaburuna aka kafungutse mutwa nzaga shaka ngafunge mo neza n'ubyo kugavura uvuga nibiki kandi gata atansiyo sara kaza katagira gava kandi gata tutazapfusa ngaho nyine uhuronko rwose uzabe numukiro gata tutazapfusa. Alo zana hano imbaraga ndazifite kandi nikizere ndagifite ezo bariza
No. Hello. Nee, wait a minute. Aso wewe kumpamagara ntuvugurinde. Ni Kamaliza. Ngonde. Ariko inshuro nakwiyamye kumpamagara n'ukomeza kumstressa zimaze kuba zengaye koko. Ugira umutwe wazima cyangwa na cyangwa amatwe ntago yumva. Ariko se ni wowe nta nubwo ushaka kubona n'umwana wawe koko ngo urebe ukuntu musa. Abantu buzano bibari ibiki ntasone eh ariko niko bimeze kubera ko bantu tutajya wumva ko nge nakubwiye ko ntashobora kwesha rwose abana bari munsi y'imyaka 18 badafite ubure buhagije imyaka ariko ni wumva umuntu ugomba gukora rwose zo mu kisugo akanazitaho ni umuntu rwose ugomba kufita ubwenge kandi mukuru gusa nta mwana ashaka bitu byumvikane siki ariko nike ibintu byo kuzajya ubwira abantu nabi ntibiki kuko wabiritse hakoma umuntu ajya abwira mama ngereza ye koko uyu naramubwiye ngo ashakire umuntu mukuru ugomba kwita kuri zira nkoko none nasore kuzana umwana w'imyaka 14 ubuse barinda bamfunga rero ngo nkoresha abana badafite imyaka 18 batari badafite ukuri buhagije nge wenzira iki kuki atumva bagiye ubundi bashye no muri logic bagatekereza ariko ujye ubyitondamo kubwira abantu bose nabi ni bibi abanyamishije na pesh po Halo. Umva kano kanya ndagushaka hano. Uri kunyumva cyangwa ngwino ndagushaka nyine. Elena? Bites. Kuri kuvuga gutyo. Ngo? Ntse de yakwirukanye. Nahise wambwiye. Ntacyo ngaho ngenda mu rugo ubwo ndagusangayo muri pause umbwire. Okay, so. Thank you.
Baguye sister. Kwanza reka ibintu byabyeri tubyihorere. Mubitibuye. Kubitirihe. Ari zibuye ndashaka ibiri ifite nyine vorte nini ku buryo dukone twanyitse tujya kuri 190 byose. Nika. Nani wagize. Akutendura umwana mu. Umuntu ireme inshuro mba naguhamagaye. Kandi ndandika ngo ikintu kimwe. Ngiye gukura mu nshuti zanjye buretse gatuma ngiye gukura mu nshuti zanjye zigomba kugeza ingira inama byibuze inshuti zanjye z'abasinzi kunsigaye mbona ntazi ukuntu usigaye witwara nehe nicyo wari umpamagaye ntabwo uzi akazi nari ndimo mbere yo kumpamagara bagukubita icupa sha nge ntabwo nanywa inzoga mani mu masaha y'akazi ntibibaho niba gukubita icupa ariko ntabwo nshobora kunywa inzoga kabisa mu masaha y'akazi fazara mefata weye fanta Ayo bonya ngo yaba orange na kibazo. Orange. Konje shyushye. Okay. Urandumbi. Sorry. Hari sifiki masi wa. Wabwiye ufite ikibazo tukajya ku mane tukagikemura. Azumvuga nzugikemura gute. Rundo ubuzima bwanjye bose bwaje kwa rubana tukatugume kuri comptoir, sibyo? Bose hari se turashyushye. Sikonje na juru. Ayo mwihorere. Mwihorere n'ubundi nyine. Ama fantasy hano twe. Okay. Banguye Dani. Naguze ubuzima twatubaye. Naguze. Naguze umuryango wo kwakabarira amafaranga twari dufite. Nabyo ndabizi. Wabonye aho dusigaye tuba? Reka narahasuye rwose ndashaka kubaza ikibazo. Kano kanya uramutse umenye nyirabayazana watumye tujya muri ubuzima bumeze kuriya wamukorera iki ntabwo uhita umwica shabyo ni shitani kazi ntesha umutwe uzi ko umuntu akwiruka mu mutwe ukagira ngo neza ni grenade turikiyemo atazi n'ibibazo umuntu afite yese shitani kazi y'umukobwa Kamariza.